Amen.
Yego. Tore rya gatatu ryabaye kabasare na prosa ijana nenye n'ibice bitanu. Amen. Tore rero rya kane ryabaye kabuye na prosa ijana nimwe n'igice kimwe. Amen. Itore rya gatanu ryabaye rwa miko na prosa ijana ni ijana n'ibice icyenda. Amen. Itore rya gatandatu ryabaye rwariro na prosa ijana n'ibice bine. Twavuga ngo iki? Aya niyo matorero atandatu yabashije kugera kuri prosa ijana agatsinda. Berave, oh bravo, bravo! Ubwo abashyira bafite mikoro mukanya ndaza kuyibambura kubera ko nibo bagakwiye kuba bavuze ibi bintu. Ibijya biryoha ujye mumenya icyo mugomba gukora. Imana ibahe umugisha. N'umubifema ashobora guhita yivugira icyo akwiye kuvuga, ikibazo nuko ntawe ufite. Ubwo nyine nibaza kubambura uwo mwanya ubutaha muzabibona. Yego. Aya niyo matorero yabashije gutsinda. Itorero rya karindwi ryabaye Gahengeri na prosa 84 n'ibice icyenda. Ko mutavuza neza. Nyabuneka rwose mukwiye kuvuga amena. Itorero rya munani ryabaye Rugarama na prosa 82 n'ibice icyenda. Itorero rya cyenda ryabaye Rurumbu na prosa 78. Itorero rya cumi ryabaye Rusuzumiro na prosa 77 n'ibice bitanu. Itorero rya cumi na rimwe ryabaye Nyabikenge na prosa 75. Itorero rya cumi na kabiri ryabaye Busasa na prosa 70 n'ibice bibiri. Itorero rya cumi na gatatu ryabaye Nyakabande na prosa 39 n'ibice bibiri. Itorero rya cumi na kane ariryo dusorejeho ni itorero ryitwa Kaduha ryagize prosa 42 n'ibice birindwi. Haleluya. Berave, oh bravo, bravo, barasobanutse. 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 Mama we, nayabo. Haleluya. Amen. Rero dukora inama ubwo twari tukiva mu nama ya Firidi tumaze kubwirwa ko twinjiye mu bihe bidasanzwe byo mu kwezi kwa mbere. Twaraje turicara turaganira. Ubwo rero twaganiraga twavuze ko itorero rizaba irya mbere ingororano tuzarihe ari uko tuzahateranira. Bamwe baravuga bati murabeshya tuzabazana Gahengeri iriya hejuru, abandi bati tuzabajyana Irusuzumi, abandi bati murabeshya muzaza, abandi bati muzaza iwacu. Maze abantu nyine baragiye baratana bakora uko bakoze. Iri teraniro rero ryabereye ikananira nk'igihembo bagomba guhabwa abanyakananira. Itorero rya kananira ntago bahari. Abizera b'itorero rya kananira ntaitakugeza. Uriya rero mubihore barabizigamiye, amajwi hari aho bayabikiye ndabizi, mukanya murababona. Kandi iri torero buriya na pasoro ni ryabarizwa ni iryo ku ntara nyine. Nanjye ndabashimiye ko mutangojeje isoni. Imana ibahe umugisha. Wenda ubutaha niba natuzamura basi tuzabe twatangiriye ahangaha. Rero twarakomeje tugenda twagura ibitekerezo. Navuga ngo rero amatorero azabasha gutsinda nayo hari ingororano tuzayaha. Icyo ni cyo nagiye ntekereza, ntabwo ari inama yabitekereje. Navuga ngo byanze bikunze amatorero azatsinda nayo azabona ingororano. Niyo mpamvu mwabonye ingororano zabaye nyinshi. Aha rero nihuse, dufite ingororano zo mu buryo butandatu. Ntaba nibeshye, ese ingorano ziri hano ni esheshatu? Esheshatu.